atekereza ko Yesu yamukunze. Abantu mwese mukomeye muri hano mwibuke ko Uwiteka bazi. Amen. Naho waba ukomeye gute wibuke ko Uwiteka kuzi. Hallelujah. Imana nyiringabo isi yose yuzuye icyubahiro cyawe uruwera uzamuye amaboko yawe hasi Uwiteka kuzi n'igisubizo cy'ubuzima. Mwuka wera turagushaka icyubahiro cyawe Imana nyiringabo isi yose yuzuye
witeka mana nziza, mana y'agakiza kacu, mana y'umwami wacu Yesu Kristo, turagushimiye ko turi hano ari wowe dushaka, turagushimiye ko turi hano ari wowe dukeneye, turagushimiye ko ari wowe mwami duhamagara, turagushimiye ko ari wowe mwami twaje turamya, ni wowe tuzamuriye icyubahiro, ni wowe turamya mwami mwiza, urakwiriye icyubahiro, urakwiriye gushyirwa hejuru, urakwiriye kwamamara, urakwiriye kwamamazwa, turagushimiye Mana yanjye, baranyakiriye nanjye ndakwakiriye, Mwuka Wera ndakwakiriye, Mwuka Wera ndakwakiriye, igiterane gishize mu biganza byawe, ngwino uvugane n'ubwoko bwawe, ngwino utenderere ubwoko bwawe, ngwino ukora imirimo mu bwoko bwawe, ngwino ukora ibitangaza mu bwoko bwawe, umanura imbaraga zawe, umanura amaboko yawe, ukeneye ubwoko bwawe Mwuka Wera, bicirira iteraniro, emerera umuriro Mwuka Wera, bicirira iteraniro, emerera umuriro Mwuka Wera, manukirira iteraniro, emerera umuriro Mwuka Wera, bicirira iki kibuga cyose, emerera umuriro Mwuka Wera, manukirira iki kibuga cyose, imbaraga z'Imana, imbabazi zawe mwami, ibikura abantu, abarwayi bakire, imbohe zibohorwe, insengero ibikire, imbaraga z'abadayimoni zihure n'umuriro, imbaraga z'ikuzimu zihure n'umuriro, imbaraga z'abapfumu zihure n'umuriro, imbaraga z'abarozi zihure n'umuriro, amanura umuriro Mwuka Wera muri iri teraniro, imbaraga z'abapfumu yazifata mpiri, imbaraga z'abarozi yazifata mpiri, imbaraga z'abadayimoni yukuye abantu wese yayifata mpiri, tuzirukana abadayimoni mu izina rya Yesu, tubategeka abadayimoni bose biri kuzira mu izina rya Yesu Kristo. Icyubahiro kibi cyawe, urakoze mwami Yesu, amen. Dukomere Imana amashyi. Imana tuyongera amashyi menshi. Tuzamurire icyubahiro. Munyemerere mbasuhuze mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Turashimira Imana iduhaye kubana namwe ahangaha. Hallelujah, hallelujah. Munyemerere mbabwire uburyo Yesu abakunda. Amen. Yesu mwumva arabakunda. Aradukunda. Bwirira abantu mwegeranye ngo Yesu aragukunda. Yesu aragukunda. Bwirira umuntu mwegeranye ngo Yesu aragukunda. Yesu aragukunda. Ombwire ngo niyo mpamvu yateguye ibi bihe. Niyo mpamvu yateguye urukundo rwa Yesu rwonyine. Hallelujah. Arashaka kutugirira neza. Amen, amen. Yesu arashaka kutugirira neza. Kutugirira neza. Abiteguye kwakira ineza ye. Hallelujah. Hallelujah. Abiteguye kwakira imbaraga ze. Hallelujah. Yesu araza. Uburwayi bwe Yesu azamusa. Isa yarabiratse na nyina yarabivuye. Yesu ntiyabipfa. Yesu araza. Abavandimwe barabiretse batakijya no kumutuza, arara mu marimbi, ariko Yesu araza. Kugira ngo aka kanya Yesu atangire kuza mu buzima bwawe. Akanya Yesu atangira yararwaye na Yesu araza. Abarwayi bari hano Yesu araza. Indwara ziri hano Yesu araza. Hallelujah. Muzamurire icyubahiro.
ashimwe cyane aba yaraho naharuje mu kibazo cye yahinda ke marira ye kugwa kwishiga ubugumba bwe Yesu yaza umuntu agakira yaracitse umugongo Yesu yaza umuntu agakira yaramugaye Yesu yaza agakira. Haleluya haleluya haleluya. Umurwayi abaye araho Yesu araje arangije afata amabuye ashaka kumutera amabuye biyamenya ko ari umuntu udasanzwe. Hari yaje umuntu udasanzwe abo yateye amabuye yarabateye ariko wari uje ntaterwa amabuye. Baradusomera umurongo ukurikiye wa 6 umurongo wa 6. Yego abonye Yesu akiri kure arirukanka aramupfukamira arataka n'ijwi rirenga ati abadayimoni barimo barataka barataka abadayimoni bisi bari bamaze baramuruhije batabona ikibatakishe Yesu aje barataka Yesu aje barataka. Haleluya Yesu aje barataka abadayimoni barataka bati duhuriye yego duhuriye Yesu umwana w'Imana baravuga duhuriye Yesu umwana w'Imana usumba byose yego murahirije Imana ntunyice urupfu n'agashinyaguro abadayimoni iyo babonye Yesu baba bazi ko urupfu rwabo rugeze baramurebye baramumenya babona ko barusha imbaraga baramurebye baramumenya ko yanesheje urupfu barahahamuka baratetema baratengurwa bumvaga bicitse wabirukanye mu ijuru yarabasanze mu muntu yaraje gukandagira izo mbaraga z'umwijima ngo abonye Yesu abadayimoni barataka aravuga ngo duhuriye Yesu umwana w'Imana haleluya kuko yaramubwiye ati Yesu Yesu yaravuze ngo daimon haleluya buri muntu avuga ngo daimon muvemo haleluya Yesu ashimwe cyane haleluya barataka cyane kuko yarababwiye ngo daimon muvemo sohoka Yesu barataka cyane yego abadayimoni bateza ubugumba Yesu arababwira ngo muvemo abadayimoni bateza umugongo Yesu niwe ubabwira ngo vamo. Haleluya abadayimoni bateza ibisazi Yesu yavuze bavamo. abadayimoni bateza indwara imyuka y'amarozi iyo Yesu avuze vamo tuyirukane izina rya Yesu. Abadayimoni ngo vamo haleluya Yesu ashimwe cyane. Bibiri ivuga ngo iki ngo kuko yaramubwiye daimon vamo yego soma abonye Yesu akiri kure yego arirukanka aramupfukamira yego ataka n'ijwi rirenga ati yego ntunyice yego kuko murahiye Imana ntunyice yego urupfu n'agasinyaguro yego kuko yaramubwiye ati yego daimon yego muvemo muvemo no kuri kose aramubwira ati witwa nde aramubwira ati yego witwa nde undi ati ingabo niryo zina ryanjye kuko turi benshi mubona ibikorwa abantu bakora mukagira ngo nibo
Kana umugabo asigaye ataha saa 6 saa 7 z'ijoro agataha saa 9 saa 10 bucya ukagira ngo niwe ntabwo ari we n'abadayimoni ni benshi kandi benshi. Umuntu akaba ni umufundi cyangwa se ni nk'umuyede akazana akagusaba ikiraka yarangiza kubaka amatafari yayabumbye inyubako akayuzuza waheze ukamuhemba amafaranga yarangiza akagenda wowe agusigiye umubyizi akagenda kuri uri ucuruza inzoga akajya mu kabari akahasiga amafaranga yarangiza agataha iwe atahanye isindwe agenda arwana akubita umugore abana basohora abaraza hanze hamwe yasizeyo umubyizi ahandi asizeyo amafaranga iwe acyuye intonganya agira ngo niwe ntabwo ari we n'abadayimoni n'abadayimoni mbega Yesu yirukana abadayimoni. Haleluya. Yesu birukane. Haleluya. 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 Yesu amubonye abadayimoni bamurimo bamuteje iyo ndwara abona kandi abantu barananiwe Yesu wenyine niwe usigaye niwe wari ufite igisubizo arangije aramwegera ategeka dayimoni arayibwira ngo muvemo tanda. Komeza twigira imbere gatoya. Murongo wa 9 aramubwira ati witwa nde? Yego. Undi ati nitwa Ingabo n'iryo zina ryanjye. Yego. Kuko turi benshi. Aramwinjinga cyane. Yego. Ngo atabirukana muri icyo gihugu. Yego. Umurongo wa 10 kuri uwo musozi kuri uwo musozi hari umugano w'ingurube nyinshi zirisha. Abadayimoni baramwinginga bati baramwinginga bati kohereza muri ziriya ngurube tuzinjiremo arabakundira. Yesu arabakundira abadayimoni bamuvamo abadayimoni bava mu muntu binjira muri izo ngurube binjira muri ziriya ngurube biruka ku gacuri. Yego. Zisuka mu nyanja zihotorwa n'amazi zari nk'ibihumbi 2. Yego. Murongo wa 14 aravuga ngo yego abungeri bazo barahunga. Yego. Abwira abo mu mudugudu yego abo mu ngo yego baza kureba uko bibaye baza kureba uko byagenze bageze aho Yesu ari abo niho nshaka na dayimoni bageze aho Yesu ari basanga uwari utewe n'ingabo z'abadayimoni yicaye yambaye afite ubwenge n'abandi bose. Haleluya. Haleluya. Ngo baje bageze aho Yesu basanga uwari waratewe n'abadayimoni uwari warananiranye ahantu basanga Yesu yamushoboye bari baravuje mu bapfumu ibintu biranga basanga Yesu yabishoboye. Haleluya. Baragerageje ahantu hose biranga ariko bageze aho Yesu basanga Yesu yabishoboye. Haleluya. N'ibyawe Yesu yabishoboye. N'ibyawe Yesu abikore. N'ibyawe Yesu abikore. Haleluya. Basanga yicaye basanga yambaye birabatangaza bibatera ubwoba barumirwa. Uwahoraga yambaye ubusa Yesu yaramwambitse wamaze igihe adagira ubwenge Yesu yamushubije ubwenge. Bene data bakundwa hari imbaraga za Yesu izo mbaraga zirakiza. Uriya murwayi Yesu amwegera yumvaga yegerwa n'imbaraga yumvaga yegerwa n'umuriro atahagarara imbere atahagarara imbere Yesu aje amarozi arahunga Yesu aje amagini arahunga Yesu aje baragenda Yesu aje indwara zirakira yaramwegereye imbaraga ziramwegereye
iteraniro kwegere. Haleluya, haleluya, Yesu ashimwe cyane. Aramwegera umuriro, Yesu aregera, dayimoni barashira, Yesu aregera, dayimoni barashira, Yesu aregera, embarasha, Yesu aregera, ajina arasha, Yesu aregera, abarangi barasha, abacwezi barasha, barangije barahunga. Hanyuma wa wundi wari urwaye ahinduka muzima, kubera ko utanga ubuzima yari yahageze, ukiza yari yahageze, ubohora yari yahageze. Barangije baramwambika, wari ukimwambika ariko Yesu yaramwambika. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Ako kanya bagira bate, baramwambika disi, nawe babona arambaye, aricaye aratuje, babona nta muntu atera amabuye, baravuga bateze ko atagitera n'amabuye, afite ubwenge nk'ubw'abantu, ngo yari afite ubwenge nk'ubw'abantu. Yesu wacu ashimwe cyane. Bamwe bakagira amakoba, bakavuga bati ubundi ko yateranaga amabuye byagenze bite? Mumbwiye ngo Yesu yari yahageze. Haleluya, amen. Yesu yari yahageze. Tega amatwi wumve iri ngiri. Babona nta giterana amabuye, bayoberwa uko byagenze. Naho Yesu w'i Nazareti haleluya, buriya hirya y'iki giterane abantu bashobora kuzakubona bakabona utakinywa ibiyobyabwenge, bakabona utakinywa ibiyobyabwenge, bakabona utakinywa urumogi, bakabona utakiri umusambanyi, utakiri indaya, naho bizabacanga bayoberwa uko byagenze. Naho bahuye na Yesu, bahuye na Yesu, abari bazi ko umugongo udakora batacyunama, babarebaga bazabireba bashoberwa, babona urunamo, kandi bari bazi ko bitakibishobora, bayoberwa uko byagenze. Nanjye mbabwire ngo Yesu w'i Nazareti Yesu ashimwe cyane. Kuba uri muri iri teraniro wari umaze igihe uri ingumba utabyara, abantu bafite amagambo bavuga, bene wabo w'umugabo wawe bagira inama umuhungu wabo bazishakira undi mugore, ariko inshuti yanjye iyo Yesu yahageze wari ingumba haleluya, Yesu ashimwe cyane. Haleluya, ashobora kuba barakubwiye ko urwaye diyabete, ashobora kuba barakubwiye ko urwaye hepatite, ashobora kuba barakubwiye ko urwaye kansa, ashobora kuba barakubwiye ko urwaye ibibyimba. Turi imbere ya Yesu, imbaraga zirahunga, dayimoni barahunga. Haleluya, bakubwiye ko urwaye umugongo, bakavuga ko amagufwa yamuzwe. Turi imbere ya Yesu, yongera kuremera. Haleluya, iyo mvuga izina rya Yesu imbaraga ikiza, mvuga izina rya Yesu imbaraga ibohora, zirukana ibibyimba bikarigita. Nonaha ategeka ibibyimba birigite, ategeka ibibare birigite, ategeka imyingo birigite, ategeka umugongo yongera ubuzima. Izina bari barwaye umutwe
umutwe irekure izina rya Yesu izina rya Yesu Isaha ndategeka abadayimoni baguteje umwijima izina rya Yesu imbaraga zikuzimu sangira zigende imbaraga z'abadayimoni sangira zigende inde wizeye gukira haleluya inde wizeye gukira my God haleluya haleluya inde wizeye nonaha aka kanya ndategeka buri dayimoni izina rya Yesu tangirire kure ndategeka buri mbaraga zikuzimu tangire zire kure zimbwirire Yesu yahageze Yesu yahageze umuti ukire impyiko zikire ishimo ukire umugongo ukire amava akire umutwe ukire izina rya Yesu izina rya Yesu ushobora kuba uhagaze aha ngaha uri kumwe n'umuntu wazanye amaso atabona abana n'ubumuga bwo kutabona izina rya Yesu ndategeka none igihu cyari ku maso ushobora guciveho izina rya Yesu uhagaze aha ngaha hari umuntu muri kumwe yararwaye kutumva amatwi yarazibye yayazibura izina rya Yesu aka kanya ndategeka buri dayimoni guhura n'umuriro buri dayimoni yagiye gutwikwa n'umuriro imbaraga ya Satani guhura n'umuriro izina rya Yesu izina rya Yesu inyama buri muntu wese aramurira umiriza ku maso yawe umiriza ku maso yawe umiriza ku maso yawe hari abantu bagiye kwakira imbaraga zikira ibitimba bigiye gutangira kurigirira ramburira Yesu ibiganza ramburira ibiganza bose nagucumuye y'amasezerano ababyeyi n'imiryango bagiranye na Satani yayaciye yacishije amaraso niyakanye Satani aka kanya akira imbaraga imbaraga ziboha muri umwuka wera winjire mu nyama winjire mu mitsi winjire mu magufwa winjire mu mishoko winjire mu buzima izina rya Yesu nakiriye gukira nakiriye kubera nakiriye kubera izina rya Yesu izina rya Yesu komeza umumirize ku maso murambuye ndahamagara imbaraga ndahamagara imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana zije muri iteraniro imbaraga za Yesu zije imbaraga za Yesu zije muri umwuka wera turatwikiza muri umwuka wera turiruka imbaraga y'ubuzima senga
akiri umuriro akiri umuriro dayimoni barimo baragenda ndagira ngo wakire imbaraga za Yesu hose bategeka buri mbaraga z'umwishe umva bategeka buri bwami bw'arubu bose umva babwire inshuti zawe umuriro ndagira ngo babwire inshuti zawe ndaburi Yesu ibiganza Ariana arimo arakiza abarwayi Yesu yageze arimo arabohora Yesu yageze arimo arabohora arimo arirukana abadayimoni arimo arirukana indwara umugongo urakira umugongo urimo urakira umutwe urimo urakira abari barwaye umutwe wararwaye umutwe udakira iyi ni isaha yo gukira dayimoni zigende dayimoni zigende dayimoni zigende baraga z'Imana baraga z'Imana nizo yishizeho yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu igirano kiduhesha amahoro cyari kuri Yesu abarwayi barimo barakira abo barose barimo barakira nonaha akakanya nirukana amarozi nirukana amarozi nirukana amarozi nirukana amarozi ayikoma ndategeka abadayimoni bagende amarozi ibyo wariye ibyo bagutumye ibyo bagutumyeho niba sagrata robo shiya wasaya isuku umuriro waka fire fire umuriro waka umuriro waka imbaraga z'Imana Imana nyumve
wowe wizeye gukira ndagira ngo urambike ikiganza ku ndwara yawe ikiganza cy'iburyo kirambika ahantu babana turi mu isaha yo gukira turi mu isaha yo gukira turi mu isaha y'ibitangaza Yesu arimo arakora ibitangaza Yesu arimo arakora ibitangaza ndategeka imitsi gukora uko Uwiteka yayiremye ndategeka amagufwa gusubira uko Uwiteka yaremye ndategeka ingingo gusubira uko Uwiteka yaziremye muri aka kanya ndategeka izina rya Yesu imbaraga zikora imbaraga zikiza Giye gusengera ikiganza cyawe aho ngaho urambitse ikiganza aho ngaho urambitse ikiganza ndagira ngo imbaraga za Yesu ziba arizo zigukoraho aho ngaho urambitse ikiganza ndatuma mu muriro ndasuka mu muriro umuriro utwika abadayimoni imbaraga z'umwasi akira umuriro muri icyo kiganza akira umuriro muri icyo kiganza ikiganza cyawe abadayimoni babone bica Yesu abadayimoni babone bica Yesu urimo urakira urimo urabohoka urimo urakira wowe urambitse ikiganza nta handi ubabara urimo urakira urimo urabohoka urimo urabohoka Yes twese Yes uhamagara Yes ukiza ikiganza niba bajyaga wumva umuriro mu nda uwo muriro w'abadayimoni ndawuzimya uwo muriro w'abadayimoni ndawuzimya uwo muriro w'abadayimoni ndawuzimya niba bajyaga wumva amacumu mu nda uwo muriro ndawuzimya muri aka kanya izina rya Yesu imbaraga ziba zije muri icyo kiganza ukire bararwaye umugongo umaranye igihe kirekire utari ukibasha kunama ndategetse nonaha uwo mugongo ukire uwo mugongo ukire ushobora kuba bararwaye umutwe w'uruhande rumwe muri aka kanya izina rya Yesu akira imbaraga zikiza umutwe ukire izina rya Yesu ushobora kuba bararwaye umusonga bakajya bumva babara mu mbavu muri aka kanya birukana iyo dayimoni ive mu mbavu ive mu gituza cyawe izina rya Yesu buri dayimoni yitwa ibibyimba igende dayimoni yitwa kansa ishirire buri dayimoni yitwa kanseri ishirire izina rya Yesu abagara imbaraga zimanuka akira gukira akira gukira akira tugiye gushimira Yesu ko agukijije buri muntu wasanguye kwizera akaba yizeye ko Yesu amukijije ndagira
nagira ngo arambura Yesu ibiganza amagambo mvuga Yesu biremo ubwo timara Yesu uranzi neza uziko maze igihe ndwaye ariko aka kanya iyi saha nakiriye imbaraga zikiza nakiriye gukira mu izina rya Yesu ndagushimiye ubohoye ndagushimiye uyikije mu izina rya Yesu amen amen komera Yesu amashimwe haleluya haleluya komera Yesu haleluya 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 ndagira ngo buri muntu yisuzume nonaha ndagira ngo buri muntu yisuzume hahandi wabaraga niba ari umugongo unama wunamuke ushobora kuba utajya kubasha kunama Yesu yamaze kugukiza Yesu yamaze kugukiza Yesu yamaze kugukiza isuzume mukanya abantu Yesu yakijije baratugirira batya batubwire uwo Yesu yagendereye muri aka kanya hari abo tubona bari aha hasi ariko nanone hari umuntu ushobora kumva aho yari arwaye akiragiye yego kumva dayimoni iragiye wari umaze igihe kirekire urwaye ubabara ahantu dayimoni ikabigiye hari abahita babyumva aka kanya hari n'abari bubyumve nyuma yaha n'ejo tuzaba dutanga ubuhamya kuko Yesu arimo arakiza kandi yagukozeho buri muntu yisuzume ubumva yakize mu kanya aratubwiye unega amatwi ngira ijambo mbabwiye ninde muntu urahanga wateze amatwi ijambo ry'Imana akaba atarasanzwe akijijwe ariko akaba yumva ashaka kwiyakirira agakiza arambura ukuboko tumwatuze tumusengere akora n'isezerano na Yesu ave mu byaha yiyakirira agakiza umuntu ushaka kwakira Yesu umwami n'umukiza arambura ukuboko umuntu ushaka kwakira Yesu umwami n'umukiza ahantu ukaba utarukijijwe ariko ukaba uvuga uti ndashaka uyu munsi gukizwa barambura ibiganza ndaza gusaba protocol abo bantu babareke bo bigira imbere baze mwana gace imbere ngiye kubasengera mwigira imbere basengera bashaka kwiyakirira Yesu dukomere Imana amashyi aba bantu ni benshi cyane bareke bigira imbere bareke bigira imbere abandi mugerageze kwegera inyuma abandi bashobora abari barakijijwe mwakwigira inyuma gatoya bano bantu bashaka kwakira Yesu Yesu yaje bashaka Yesu arabakunda abari basanzwe bakijijwe bigira inyuma abari basanzwe bakijwe bigira inyuma baduhereza akanya hano hari abantu bashaka kwakira Yesu ni benshi cyane tukorere Yesu amashyi
Yesu ko ari mwiza. Ni mwebwe yaje ashaka ubwo yateguraga uyu muteguro. Ndagira ngo mubwire ngo Yesu arabakunda. Mwebwe mushaka kwiyakirira Yesu, mushaka ko abababarira ibyaha, iyi ni isaha yanyu yo kumwakira. Kandi arabakunda. Niyo ntambwe ya mbere umuntu akora kugira ngo atwarage ubugingo buhoraho. Niyo ntambwe ya mbere umuntu akora aba agiye gukorana isezerano na Yesu. Abantu bashaka kwiyakirira Yesu nk'umwami n'umukiza batari basanzwe bakijijwe, niba twabwiye ngo bigire imbere kugira ngo bakorane isezerano na Yesu, baraba barambuye ibiganza. Abakijijwe mwebwe mwirambura ibiganza. Aba bashaka kwakira Yesu barambura ibiganza. Tugiye kuvuga amagambo muyasubiramo. Tugiye kuvuga amagambo muyasubiramo. Vuga ngo mwami Yesu, mwami Yesu, nijeje umutima wanjye, nijeje umutima wanjye, natuje akanwa kanjye, natuje akanwa kanjye, ko Yesu ari umwami, ko Yesu ari umwami, ndakijijwe, ndakijijwe, mbabarira ibyaha byanjye, mbabarira ibyaha byanjye byose nagucumuyeho, byose nagucumuyeho, unkure mu gitabo cy'abarimbuka, unkure mu gitabo cy'abarimbuka, unyandike mu gitabo cy'ubugingo, unyandike mu gitabo cy'ubugingo, kuko mbaye umwana w'Imana, kuko mbaye umwana w'Imana. Shiye amasezerano, shiye amasezerano. Ababyeyi n'imiryango bagiranye na Satani, ndayaciye, yacishije amaraso ya Yesu, niyakanye Satani n'imihango ye, n'imigenzo ye, n'imirimo ye, ndamwihakanye mu izina rya Yesu. Nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Mwami Yesu, umpa imbaraga. Mwami Yesu, unshoboze. Mwami Yesu, unkomeze mu rugendo rw'agakiza ntangiye none. Ndakwihaye, ndakwiyeguriye, ndakwiha winuganze mu mutima wanjye. Urakoze Yesu. Amen. Mu kirambo y'ibiganza muhumirije ku maso, ngiye kubasengera. Data mwiza, mu izina rya Yesu, ndagushimiye ku bw'aba bantu bose bakijijwe. Ndagushimiye ku bw'aba bantu batuye izina ryawe. Nanjye ndabasengeye mu izina rya Yesu ngo amazina yabo uyakure mu gitabo cyo kurimbuka, ubandike mu gitabo cy'ubugingo, kuko uhereye none babaye abana b'Imana. Mu izina rya Yesu, buri imbaraga z'umwijima, buri imbaraga za Satani, buri imbaraga z'abadayimoni zabarwanyaga, zababuzaga amahoro, zose zitsindwe mu izina rya Yesu. Ndakira imbaraga z'umwuka wera, ngo umwuka wera amanukire ubuzima bwabo, umwuka wera agenderera ubuzima bwabo, umwuka wera atangira ababohore, umwuka wera atangira abayobore mu ntambwe z'agakiza batangiye none. Ndagushimiye mwuka wera kuzakomeza kurinda intambwe zabo. Ndagushimiye mwuka wera kuzakomeza kurinda intambwe z'agakiza kabo mu izina rya Yesu. Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Muretse gatoya dukomere Yesu amashyi menshi. Mwijuru habaye igitaramo, mwijuru barimo barabyina, mwijuru barakwishimiye ko nawe uje mu muryango w'Imana, nawe winjiye mu muryango w'abana b'Imana. Ndagira ngo nsabe abapasiteri bayoboye amatorero muri iki gice bazamuke bansange hano kuri podiumu. Mu gihe nyivuga aya magambo batera intambwe abashumba barimo hariya bafite amatorero bayoboye inaha. Aba bantu baturutse mu murenge wose, mushobora gutera intambwe muza hano. Aba mwebwe muguma ahangaha ngire amagambo mbabwira. Mu ijuru barishima bakabyina kubw'uwo muntu uvuye mu maboko ya Satani, uvuye mu cyaha. Ndagira ngo rero mwitegereze abapasiteri bari hano. Abapasiteri bakwiye kuba batonze umurongo, abatari abapasiteri bigireyo.
kugira ngo abashumba batonde umurongo ahangaha. Ubutumwa mvuga ntabwo mbuvugira itorero nyoboye ryonyine, oya, Yesu yamamagariye umubiri wa Kristo. Amen. Yamamagariye itorero rya Kristo. Ushobora kuba ukijijwe uri hano mu matorero uturanye nayo, ugasanga harimo itorero rya Karuvari cyangwa se Miracle Center cyangwa se Rwanda Christian Revival cyangwa se Restoration cyangwa Minevam cyangwa Vivante. Tuba tuvuga itorero ryemera aze kuba abageni ba Yesu. Amen. Abarokore bakwiriye kuba barimo kubakomera amashyi babavugirize. Bene data bakundwa, mw'ijuru bataturusha kunezerwa, mureke twishime, mureke tunezerwe. Yomwana kutse akure mu kama wewe. Ninde muntu wisuzumye agasanga Yesu yamukoreye igitangaza, arambura ukuboko, ukaba wisuzumye neza ukumva wari urwaye ariko wumva ahantu wari urwaye hahise hakira, wayisukira arambure Yesu ikiganza. Wewe wari urwaye ukabumva Yesu yagukijije, arambura ikiganza. mwitonde munyumve neza. Umuntu Yesu yakoreye igitangaza, ukaba wumva wari umaze igihe kirekire ufite ikibazo runaka ariko wakwisuzuma ugasanga cyavuyeho, ongera umuramburire ibiganza tushimire Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngongere muntege amatwi. Umuntu wumva afite ikintu gikomeye Yesu yamukoreye kandi yumva yakubwira aka kanya, aba ari we noneho urambura ikiganza. Umuntu wumva hari ikintu Yesu amukoreye cy'igitangaza, atera intambwe yigira imbere noneho, atera intambwe yigira imbere. Yego, Kandagira nkumva imisumari. ukajya wumva usa nk'ukandagiye imisumari. Yego, none urimo urakandagira. Nimurambika ikiganza akira burundu mu izina rya Yesu. Amen, amen. Ubundi nawe atubwire, wari ufite ikibazo ki? Amen. Njya kuryama nkagira ikibazo cyo kwishikagura, simenye igihe iyi ndwara mfatiye, amaguru akange, amaboko akange, ibintu bikanzunguza mu mutwe, nkumva mu mutwe nta bwenge mfite, ariko ubu ngubu ndimo gutera ukuguru nkagenda. Haleluya. Ubundi iyo utereka mu kurumba bimeze bite? Nababaraga mu matako. Ubundi wajyaga ubabara mu matako, hanyuma ubu ngubu nta kibazo numva ndumva. Ni iki kintu utajyaga ubasha gukora ushobora gukora aka kanya? Ntajyaga mbasha gukora. Ntabwo najyaga nshobora gupfukama neza ngo mfukame. Ngaho manuka upfukame turebe niba iyo mitsi yarekuye. Manuka ubikore, ongera uzamuke, ongera uzamuke turebe. Ndagira ngo dukomere Yesu amashyi. Yesu yatangiye, Yesu yatangiye, Yesu yatangiye. Nanje maze iminsi barandoze. Yego, kuva kuri Noheli. wababara gute? Nababaraga mu mutwe mu bintu biri kuwekera. Wahora mu byumva iminsi yose, hanyuma akanya ubimeze ute?
byananiraga no kunama ntabwo byagushobokera nunama guca humva umutwe ugiye kugwa hasi kumva nk'umutwe ugiye kugwa hasi hanyuma uba wakunama neza ndumva nta kibazo mbabwire iyo wumvishe inkuru nziza yageze ku muturanyi wawe ujye umenya ko ari wowe ukurikiye haleluya ubwo Yesu ageze ku muturanyi wawe menya ko ari wowe ugize ute ugezweho yego haleluya amen haleluya nande ndashimira Imana yego ibitangaza mbonye yego amaguru yanje nananirwaga kugenda yego nkumva mu bubumba mburi harimo amazi yego nakanda hagafobera yego nakora mu mavi nkananirwa yego kuko nayo imitsi nkabonira imeze nabi mama yego ariko umuntu kumva nta kibazo gukoroha ariko ntukire ubu urumva umeze ute rero umeze neza uyu munsi wajya guhora ubabara uyu nguyu wahanga ubu urumva umeze ute ubu nta kibazo na kimwe niba nta kibazo ndagira ngo noneho n'abandi Yesu yakoreye yakijije yabohoye mu buryo butandukanye nabo barambura ibiganza bakano